ashimwe waramutse neza uyu no munsi wanje uyu no munsi wawe kubera umunsi mwiza nongera gushimire ko witanze ukaba mu ijambo ry'Imana ukitoza gukunda Imana kurushaho yeye yadukunze mbere nta kiduciye nuko nta kindi kintu twayitura uretse kwigirira inyota uretse kwifuza kumenya ibyayo kurutaho uko tuyimenya rero nta kundi ni mu ijambo ry'Imana urakoze kubana natwe muri iyi minsi tumaze dusoma Zaburi ni iminsi myinshi cyari gitabo kirekire ariko turenda kugisoza nuko Imana ibiguhere umugisha kandi ahamya neza ku buzima bwawe bwagiye guhembuka umunsi kundi tujye gusoma rero dufatanyije Zaburi ijana na mirongo ine na rimwe ndetse n'ijana na mirongo ine na kabiri. Zaburi ijana na mirongo ine na rimwe ngo ni Zaburi ya Dawidi. Uwiteka ndagutakiye tebukuza aho ndi. Utegere ugutwi ijwi ryanjye rigutakira. Gusenga kwanjye gushyirwa imbere yawe nk'umubavu no kumanika amaboko yanjye kube nk'igitambo cya nimugoroba. Uwiteka shyira umurinzi imbere y'akanwa kanjye, rinda umuryango w'iminwa yanjye, ntuhindurire umutima wanjye mu kibi cyose, ngo njye nkorana imirimo yo gukiranirwa n'inkozi z'ibibi, ne gusangira nazo ibyo kurya byazo by'ingenzi. Umukiranutsi ankubite birabakungirira neza, ampane biraba nk'amavuta asiga ku mutwe wanjye, umutwe wanjye we kubyanga, ariko gusenga kwanjye gukomeze kurwanya ibyaha bya babandi. Yatangiye avuga ngo gusenga kwanjye gushyirwa imbere yawe nk'umubavu no kumanika amaboko yanjye kube nk'igitambo cya nimugoroba. Ni uburyo bwo mu misengere ariko ufite n'ibyo igaragaza. Dushobora gusenga ducecetse, dushobora gusenga tuvuga, dushobora gusenga twifashe neza, dushobora kuzamurira Imana amaboko. Nkurikije ibyo Dawidi avuga, ndabona neza ko byose bifite umumaro. Iyo tuzamuriye Imana amaboko bivuye mu mutima twumva twifuza kwiha icyubahiro, bifite icyo bivuze. Iyo tuyipfukamye bifite icyo bivuze. Iyo turambaraye bivuye mu mutima bifite icyo bivuze. Turimo tuyiha icyubahiro, turimo tuyinginga se kurushaho, byose bifite icyo bivuze. Nushaka Imana wishakane n'umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose n'ibikugize byose rwose biradukwiriye. Niba dushobora gukoresha ibi bimenyetso tukazamura amaboko twishimye twogeza imipira dukunda n'ibindi, na nkanswe imbere y'Imana yacu birakwiriye kutifatira imbere yayo, ahubwo ko wirekura wowe wese mu gihe urimo usenga. Mu mirongo yakurikiye yo kuva ku murongo wa gatatu yasabye Imana ngo ishyire umurinzi imbere y'akanwa ke, arinde umuryango w'iminwa ye. Mu yandi magambo tujye tuvuga ibikwiriye, hanyuma Imana idushyireho umurinzi twe kwandavuza akanwa kacu, ka kandi dukoresha dushima Imana ke gutambukamo ibibi. Akongera akavuga ngo umukiranutsi ankubite birabakungirira neza, ampane biraba nk'amavuta asiga ku mutwe wanjye, umutwe wanjye we kubyanga, ariko gusenga kwanjye gukomeze kurwanya ibyaha bya babandi. Ahangaha muri Bibiliya ijambo ry'Imana umurongo wa gatanu wavuze ngo intungane Imana nye yabingiriye neza, handi havuga ngo umukiranutsi ankubise birabakungirira neza. Intungane Imana nye yabingiriye neza, inyashye sinabyanga kuko yabimpesheje icyubahiro. Uko ni ukuri, intungane cyangwa se umukiranutsi cyangwa umuntu wubaha Imana ugize umugisha akaguhana akakugira inama, bizakubera icyubahiro, byakuviramo iby'umumaro kuko atakubwira ibintu by'ubupfapfa. Dukomeje kuri Zaburi ikurikiraho ijana mirongo ine na kabiri kuva ku murongo wa mbere, nayo ni indirimbo ya Dawidi yahimbishijwe ubwenge. Ni ugusenga kwe yasengeye muri bwa buvumo cyagiye yihishaga umwami Sawuli cyangwa se yararimo ahunga. Ndatakishiriza Uwiteka ijwi ryanjye, ndingingisha Uwiteka ijwi ryanjye, ndasuka amaganya yanjye imbere ye, umubabaro wanjye ndawumuvugira imbere. Biranejeje ko ashobora no gusenga mu gihe cyo gukubwa, mu gihe cy'amakuba menshi, arimo arahunga Sawuli arice mu buvumo, ariko aracyasuka umubabaro we imbere y'Uwiteka. Kuva ku murongo wa kane, uko umutima wanjye ugwiriye isari muri njye, cyangwa se uko umutima wanjye ucogoreye muri njye, ni wowe umenya inzira yanjye. Mu nzira nyuramo bantezemo umutego, reba iburyo bwanjye umenye yuko nta muntu umenya. Mbuze ubuhungiro, nta muntu wita ku bugingo bwanjye. Uwiteka njya ngutakira nkakubwira nti ni wowe buhungiro bwanjye n'umugabane wanjye mu isi yababaho. Byagushobeye utareba imbere uzajya bikagusenga nk'uko uyu mugaragu w'Imana Dawidi yasenze. Biranejeje uburyo adashobewe, biranejeje uburyo atarimo kwitotombera Imana, kandi mu by'ukuri arimo guhunga azira ubusa. Sawuli arimo aramwirukankana kugira ngo amwice, arahiga ubugingo bwe nk'uko atubwiye ngo Zaburi yanditse ari mu buvumo, ariko ntabwo arimo kwitotombera Imana, ahubwo arimo arasenga Imana. Mu bihe byawe by'amakuba, yaba yo ayaguturutseho warayagizemo uruhare cyangwa se urimurengana, ese usukira Imana umutima wawe mu buhe buryo? Arimo arabwira Uwiteka ngo Uwiteka njya gutakira nkakubwira nti ni wowe buhungiro bwanjye n'umugabane wanjye mu isi yababaho. Reka bijye bitubera gutyo, ibintu bitagukundiye ye bitaciyemo nk'uko wabiteganyaga, wituma Uwiteka umufata nk'umwanzi wawe, nk'aho ari wowe wakurwanyije, nk'aho ari wowe wabiteye, nk'aho yagombye kuba afite icyo yabikozeho, kuko icyo azabikora ko cyo azabikora, ariko ukiri mu isi uzahura n'intambara. Aho mumubwire ko ari we buhungiro ufite, ko ari we mutabazi ufite. Uru ni urundi rwego rwo kumenya Imana yacu. Amakuba yacu n'ibyago ntitubyitirireyo,
nukuvuga ngo yari yaramenye imana ye azi ko ariyo buhungiro nubwo arimo arwanywa arengana azira ubusa ariko azi ko Uwiteka amubereye ubuhungiro hepfo gatoya ku murongo wa karindwi aracyasenga imana ricyariza ugutwi gutaka kwanjye kuko nshishijwe bugufi cyane unkize abangenza kuko bandusha imbaraga kura umutima wanjye mu nzu y'imbohe kugira ngo nshime izina ryawe abakiranutsi bazanguta kuko uzangirira neza ricyariza ugutwi kwawe wumve kuko nshishijwe bugufi cyane unkize abangenza kuko bandusha imbaraga n'ukuri bendaga kumwica kandi ko kubamurushaga imbaraga hari igihe bitwirukansa biturusha imbaraga tukumva umukurenda guhera tukumva imbaraga zirashize tukabona nta butabazi twenda kubona vuba aho ngaho ariko ibyo ngibyo Uwiteka ntabura kudutabara uko Uwiteka yatabaye Dawidi amaboko ya Sawuli ntamusingire ntamugereho niko nawe azagutaba ngo kura umutima wanjye mu nzu y'imbohe ni hantu tutakireba ibyiringiro ni hantu umutima wiboshye wihebye cyane ibyiringiro byagushizemo arimo aratakira Imana ngo Mana kura umutima wanjye mu nzu y'imbohe kugira ngo mbashe gushima izina ryawe nukuri imitima yacu yabaye nk'iri mu nzu y'imbohe ntabwo tubasha gushima izina ry'Uwiteka akarangiza avuga ngo abakiranutsi bazanguta kukuzangirira neza nkunda uburyo Dawidi asenga no mu bihe bigoye ko arangizanye iteka ibyiringiro nukuri uzangirira neza kandi ni koko Imana izatugirira neza Imana iguhe umugisha urakoze kugwiza ijambo ry'Imana mu mutima wawe kugira ngo bigutere kwizera Imana kurushaho uko ijambo rigwirira muri twebwe niko ibyiringiro byacu bitohagira niko tubasha kwizera Imana tudategwa ariko ijambo ribaye rikeya imiyaga y'isi iratubasha urakoze rero kuba mu ijambo ry'Imana urakoze guhitamo kubaka ubugingo bwawe Imana iguhe umugisha ugira umunsi mwiza.